Twongeye kubaramutsa abakunzi ba Pambaswa TV online. Amazina ni Enoch Noel and hano ndi kuri Pambaswa TV online. No kubwiyo mpamvu uyu munsi wa none twongeye kwishima kuva tubonye umwanya mwiza kuri Pambaswa TV online kandi tunabakira mwese aho muri hose kusi yose mu bice byose bitandukanye. Turavuga ngo mwishire mwizana. Ni Pambaswa TV online. Ni uriya Enoch Noel. Uyu munsi wa none rero dufite umushitsi, ntabwo ari umushitsi ahubwo nawe numwe mu banyamakuru nangwa si bariya bafite TV online. Turagerageza kumuhereza karibu, none tumara kumuhereza kabona mara kwisobanura turakomezamo tugerageze kuvuga ibyaba byatuzanye umunsi wa none. Joseph karibu nawe ibigire nangwa si introducing kuri bariya badukurikiye kuri Pambaswa TV no kuri yes, by the way, murakoze cyane. Thank you Enoch for having me today. Mazina Mabjo Joseph nigisumize kugandi garenze. So kuba watwakiriye umunsi ni bitu bishimishije cyane. Gusa ariko noneho ku mpamvu zindi zikurikiye zaba zatumye duhamagara uyu munsi, reka twizere ko abadukurikiye baraza kubimenya kandi ko biraza kubashimisha cyangwa se ndetse bikanabaryohera. Murakoze cyane. Urakoze cyane Mark Joe kuri Limax TV online na hariya ni Pambaswa TV online. Gusa nkuko tubivuze kandi twongeye kubakira mwese aho muri hose abakurikiranye Pambaswa TV online, Limax TV online. Ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none dufite ibintu byatuzinduye, byatumye Limax TV online, Pambaswa TV online bakurana kugira ngo bagerageze gushira kino kiganiro hamwe, bagerageze gukorera hamwe ndetse bagerageze kuvugana na barabakunzi bose bafatanyije, barabakunzi bose bakunda kandi bakurikira bafatanyirije hamwe. Gusa uyu munsi wa none tuje hamwe nka Limax TV online na Pambaswa TV online kugira ngo tuvuge kubyerekeranye na urupfu rw'umukobwa Tantine Rebecca, urwo rutazwi nangwa se abantu n'ubu ngubu bari muri confusion, tutazi uko byagenze. So niyo mpamvu rero umunsi wa none twagize ngo Limax TV online na Pambaswa TV online duhure tugerageze kuganira ndetse dutange wenda n'inkuru nangwa se n'amakuru gaba gagerageje gashomotse kugira ngo abantu batakomeza kuba mu confusion. Joseph ndabizi bagahara muri Ohio, ndatekereza nawe bari muri Ohio, babye bari muri Ohio no mukaba yari muri Ohio, sibyo? Wagerageza kudusangiza kubera ko niwe uri muri Ohio, dusangize nziko mwatemberaniraga n'ababyeyi n'uwo mukobwa muri makeya, tubwire byari bimeze gute, isiko umukobwa twari tuzi ko ari muzima, ababyeyi n'abantu bose n'abaturanye tuzi ko ari muzima. Kwanza tujane mu buzima bwa mbere, uko mwari mubaye hariya muri Ohio, uko mwari mubanye n'abandi ndetse n'ibindi. Yes, urakoze cyane. Icyo kibazo cyiza kandi kubigeretsemo kuba muri Ohio ubuzima nta kibazo dufite. Ikindi geretsemo byabaye byose ntabwo nari muri Ohio currently, ndanga munari muri Canada, hanze y'igihugu, hanze yo muri Amerika, and kuvayo kwanje everything was okay. So kubyabaye byose ntabwo nari mbari ko ndimo kubwira, ariko no makuru garimo kugenda garavugwa byifashe bite. Kuba wampamagaye nuko abonye amakuru gari kuvayo kandi ukabuzi ko nanje ngiye niyo navuye ndimo kuzanga, sibyo? So amakuru kugabona nanje niko nagabonye gusa, ariko no abanagerageje kuvugana n'abantu batuye bonzi bari close to the family, bebade begere yamucyane amakuru ko bimeze stara y'umuntu byabaye. Okay, urakoze cyane. Gusa muragerageza kutubabarira, nanje
nari ndi kugira ngo twumve nyine nta tuzi ko byari byabaye ntabwo wariyo ariko gusa tuzi ko nk'umuntu ubayo kandi unyaruka akagera gahora so twari tuzi ko wenda nk'uko nabivuze wavuganye n'abantu batandukanye ndetse ufite amakuru gahano gusa mbere yuko dukomezamo twihanganisha umuryango wabuze uyu mushiki wacu kubera ko uriya ni umwana w'umukobwa ni mushiki wacu ni uwacu bari aba Moise rwose ni abacu twabanye muri Cangware ndetse no muri Amerika twanagiye bakiri muri Massachusetts twagiyeyo n'ubuko baratwakira tubana neza ubwo rero n'abantu bacu ubwo rero kubyo mpamvu turabihanganishije mugire gukomera mugire imbaraga kandi tunakomeza tunasabana bariya abantu baraho ngaho muri Dayton muri Ohio mugerageze gukomeza iyo miryango mukomeze kubahereza imbaraga ariko noneho gusa turabyinjira Tantine Rebecca tunamwifuriza iruhuko ridashira kandi dusubiye mu buzima uyu mukobwa niho yararangije amashuri ga university sibyo yes yarangije university no kuvuga ngo yari kwitegura uko biri kose umwaka umwe go kurangiza so no kuvuga uko biri kose ubuzima bwari bugiye tangira kuba neza kandi munarabizi ko nkatwe abimukira uyu mwimukira kuza akagera hano gutangira kuja mu mirimo kuja mu mashuri ubwo rero kumva umuntu yarasigaje igihe cyangwa arangize ishuri urupfu rutunguranye rukaza rukamujana atarwaye wenda singo abantu bazi ko umuntu runaka arwaye ndetse twumvishe ko yagiye no mu bukwe akabutaka vaye amahoro akabaho ngaho urupfu rukaza rutunguranye rukamujana ni ibintu biteye agahinda ni ibintu bibabaje kandi byababaza buri muntu wese ariko sinone Joseph gukurikirana n'amakuru wabonye n'abantu baraho ngaho muri Ohio n'inkuru ziri guturuka uyu mukobwa hari ikibazo wenda hari yaba yari afite nubwo tuzi ko yagiye mu bukwe hari ikibazo nangwa se uburwayi runaka nangwa se ingorane runaka z'abantu baba bavuganye baba bagerageza kuba bakubwiye wabuze watubwiraho yes urakoze cyane ku kibazo cyiza icyo namanza navuga mbere kugira ngo wenda nje kure twakagombye kwihangana icyo cya mbere kuko rimwe na rimwe abantu bacitse intege usanga rimwe na rimwe tuvuze nibyo tutakagombye kuvuga ugasanga bizanyemo ikindi kibazo kuko social medias bahasanga ibintu bitandukanye hari amakuru arimo kugenda gatandukanye birimo byo nawe mpamaga birimo kumbazaho ibyo ngibyo byose rero rimwe na rimwe twakagombye kubanza twavuga mbere twamenya mbese amakuru turi gushira hanze afite gihamya icya mbere cyo what I can say she was my cousin on top of that she was my best friend kubirenzeho hari byinshi byo twari tuziranyeho bimwe bitagize bidasanzwe niko nabivuga yes so as a best friend of mine a cousin uri close imwe byo wumvaga kugira inshuti biragoye kubana n'isaha turi kuvugira aha twagera muri Amerika wenda ngo tugumanye basigaye ni ibibazo by'iki gihe byo turi kuba utapfa kwa mupaka tuboneye akiyo biza kuvuga ngo nahantu umuntu ashobora kuba yagira isaha yari yose kibana no kuvugira hake mu kimataranga so amakuru go garahari garavugwa ako niho mbese twayashigikira twayagendera icambere nuko tugomba kumanza twamara ikibazo gizuta gikomeye kiri imbere nyuma y'amakuru tukazagaragaza agaciro bya nyuma ikibazo kimaze gukemura ushobora kumbaza mbese ikibazo kiri imbere cyo tugomba guhereza agaciro tukumanza twakemura n'igihe icambere no kwifatanya na ba nyiri umuntu bakomeza mu nzira zitandukanye iyo umuntu agize ikibazo hano bitandukanye nuko iwacu mu rugo bwabigize ahangaha usanga benshi barabaye ba nyamwigendaho ya so ubwo rero igitumye mvuga gutyo impamvu zo gufatanya kugumanyana ndetse bakareba n'ibikenewe kuba bafasha abasigaye
ndetse no gufatanya muri iki kibazo cyo turimo kureba ukuntu twagikemura. Mu zihe nzira rero ushobora kumbaza mbese bigenda bite? Hamaze gufunguka yes amagurupe gatandukanye ya Roza GoFundMe n'izindi gurupe nyinshi zitandukanye, ariko noneho nawe ushobora kuba uri aho ngaho ufite uko wafasha, ushobora kuba utazi mbese byabibyo ni hehe bimeze bite, bikaba byiza ko nahamagara ubonye wese ukabaza, kuko umwongereza niwe wavuze ngo nutabaza igisubizo kizahora ari oya. So benshi tubona ibintu tugaceceka, urimo kuvuga mbese ndabaza, mbese nimbaza uwo ndabaza aramfata nk'umuntu muzima ufite umutwe guterereye kuba namaze ibintu nk'ibi ngibi. Baza we guceceka, ubaze aho ushobora kuba wafashiriza ni hehe, wafasha ute, wafasha mu zihe nzira, mbese niba udafite ikintu wowe ubwawe ntowafasha, ntowaba ubufasha. Ibyo bintu byose mukagerageza kubyibaza. Yes, ntekereza ikibazo cyo kubajije yego gisubije mu bwinshi, ariko ugerageze kubyihangana. Oya, nta kibazo, urakoze cyane. Gusa uvuze ikintu cy'ubwenge. Iyo ikibazo nka kino kibayeho, abantu benshi bagiraga amakuru gatandukanye. Umuntu akubwira ngo urabizi njenzi bino nzi ukuntu ko bya akakubwira kuba bihagazeho. Ariko ikintu cy'ubwenge cyo Joseph kuri Remax TV yavuze, bino bintu byabaye, mureke twitonde. Nibyo amagambo garagenda, ariko mureke, kuko uyu muntu shiki wacu kwanza watuvuyemo, umuryango ntago ufite ikibazo. Ubwo rero natwe nka hano kuri Pambaswa TV online na Remax TV online turabasaba mwe muradukurikira, twitonde kwanza, dufate uyu muryango mu mugongo, kubera ko urasanga ubu amafone n'umuntu utarigeze kwakura nka Moise, nangwa se utarigeze kwakura mu muryango, ari kwakura ari kuvuga ngo urabizi ni guca, dore ni guca, ni guca. Turabasaba kugira ngo dukurikije inama za Maka Joe kuri Remax TV online, twitondere ayo magambo, kubera uyu mwene data niba afite ikibazo cyo ko yabuze umwana w'umukobwa, icyo kwanza kirahagije. Twakwitonze tukamugumanya, none byo kuzana amagambo gaturutse iriya n'agandi gaturutse iriya, wenda ibyo bikazakora iki, bikazasubiraho nyuma. Ariko ngo muri kino gihe cy'akababaro twakagize ngo tubafate mu mugongo mu nzira zose zitandukanye, kuko murabizi hakenewe, kubera ko birana ibintu bitunguranye, hakenewe kuzaba amazishi, kandi nukuvuga ngo nabwo imirimo yahagaze, so bakeneye nabo financial support nangwa se n'ibindi. Ubwo rero twakabasabye mwese muri aho kuvuga muri date n'abandi, kubera twabonye muri Denmark, Norway, hose imbuga zatangiye gufungurwa, kugira ngo turebe ko twashira hamwe dufashe umuryango tugukomeze. Ibyo amagambo n'amatiku no gukurura inzangano n'ibindi tubyihorere, ahubwo dufate uyu muryango mu mugongo tuwukomeze, ibindi bizabera kurikiraho. Gusa nk'uko yanabivuze, haba hari amakuru n'abakuru bwize, ariko amakuru bwize turabwira ngo barabayafite, kubera nkabono ndibuka ejo nari ndi kuri Facebook, numva abantu batangiye gupointinga iriya no gupointinga iriya. Tumenye neza ko yino si turimo twese turabasha turi kugenda, kuri gupointinga ugatangira kuvuga ngo iriya, ugatangira kuvuga iriya, wakwitonda ko ntabwo turi hano tukuvuga ngo turagerageza guhakanya, ariko kandi turakusaba iyo kumva ko wenda waba wamenye ngo byagenze ngo icyambere ntufite gihamya, gusa nuko wumvishije kuja kubishira hari rero itonde, kubera ko umuriro uri kwaka already. Ni umuriro uri kwaka already, rero mureke duhagararire hamwe, dushikame, dukomere, kandi tumenye ko turi mu bigendo, ko iwacu ari mu ijuru, ko natwe gicacu tuzagera. Gusa kuri Pambaswa TV online no kuri Remax TV online, mwese mukomeze kudukurikirana, kandi mwibuke subscribe, kureka no gusharinga n'inshuti zanyu, kugira ngo aya makuru rwose gagerageze kugira ku muntu wese. None jo, hariho uko bivuze, hariho za GoFundMe, hariho za sport fund, hariho za n'imiryango, dufite
uvuze Gracian hariya muri Dayton, hariho hano dufite pamba cyo kwa maendeleo nangwa se n'abandi twifatanya nabo. None kuko unabivuze abo bantu bose bari hariya nzi ko barahagarara bakifatanya na gura muryango wa Moise, ndetse nawe twumvishe ko byara wawe ni ukuvuga ngo uko biri kose. None ko muri bino bihe bya corona ntabwo bamwe twemerewe kuba twakwambuka ngo tugere muri Amerika nk'uko nabivuze, natwe twagomba kuba twagezeyo kubera barana abantu bacu twabanye neza muri Cangware ndetse na hano muri Amerika. None sinka buno kari muri corona kandi iyo miryango yose kabiraho ngaho. None hari kubavuganye nabo wenda nabo muryango kumwe mwavuganye, none hari nkaba babura ubufasha bwihutirwa kubera bataraja kuri GoFundMe nangwa se kuri Spotify n'ahandi nkaba ubufasha bwihutirwa bavuganye nabo kubuza, hari inzira gutekereza mu yanyura mu byihutirwa kugira ngo abagerageze kubageraho. Yes, inzira zo ni nyinshi. Udashoboye kuja kuri GoFundMe, hari amanimero na Google ushobora kubahamagara, kimwe nk'uwo musaza ufite umuntu wafasha wahamagara nani uwo musaza Glacian, ndetse hariho n'undi musore uhagarikiye usigaye asa n'uhagarikiye urubyiruko. Inimero wenda isoma iyi namba wayisoma ndetse tunarayipininga hariya hasi kugira ngo uko biri kose urabona ubuyambi bwihutirwa agerageze kubakura, kugerageza gutuma ubuyambi kugira ngo byose. Inamba y'uwo musore na 872 235 676. Yes, ariyo 872 235 6766. Uwo amazina gonyiri inamba yitwa amazina ga nyiri inamba Ndayambaje Kalinda, abenshi muramuzi cyangwa se Ndambaje Kalinda mwene kimwerere araho muri Ohio, muri Dayton, Ohio. Okay, so araho muri Dayton, Ohio, nukuvuga ngo ubaye uri Norway, muri Europe, wawe uri muri Australia, uri hano muri Canada, ndetse uri no muri Africa, uri no muri Asia. Ziko dufite abakunzi bacu hariya muri South Korea. Nawe ubaye uri aho ngaho ukaba wabona ubuyambi wamwakura mukavugana ugatumye ubuyambi bwihutirwa, ibintu bigakomeza kugenda neza. Nukuvuga ngo muri makeya iki gikorwa iki kintu cabaye cyashokinze isi yose, ahantu hose bari kubivuga kubera ko ni ibintu bidasanzwe. Bibaye byagerageza byagukozeho wifuza kuyamba wayamba. Ndatekereza Joe Mark kuri Remax TV yaba afite ibindi yashaka kongeraho komeza. Yes, urakoze cyane. Kubisanzwe basanzwe banzi baziko umuntu wandiga shuhe, ariko araho umugabo ageraga akamushirana. Ushobora kubaza mbese n'ukubera iki uyu munsi amagambo yabaye make byagenze bite. Ni bimwe nk'ibyo ngibyo, hari aho gashirana umuntu kabura icyo yavuga kabura n'icyo yareka. Icyo nasaba bari kudukurikira hirya no hino impande enye z'isi nuko twafatanya gukomezanya. Hari uwambeje ikibazo hano muri Canada ati mbese muri Amerika impfu zitunguranye ko zibaye nyinshi, ni ikihe kibazo kandi akaba ariyo wimukiye. Ubwanjye namurebye muri cyo nagira icyo namusubiza bitewe nuko hari icyo ubwenge bw'abana b'abantu tutagira hari aho tutagomba kurenga nk'abana b'abantu. Hari aho ubwenge bw'umwana w'umuntu bahagararira tube bwaharenga. Icyo kibazo biragoye kuri nje kugisubiza bitewe nuko ifukundu ziza bitunguranye cyangwa se niyo zitaba zije bitunguranye zije zinadutunga bitewe nuko ntawe yiteguye nubwo warwara nubwo byagenda bite nta muntu witegura. Ikindi kandi si muri Amerika gusa nabara ko ari isi yose. Ni gutyo ko bimeze, kandi nkakomeza kwihanganisha abaturiye Dayton, Ohio, kwihanganisha umuryango wa Moise, ndetse n'abavandimwe inshuti hirya no hino bari aho ngaho. Gukomeza kabisa, mwakoze cyane. Kubirenzeho tuba turi kumwe, amakuru kandi garenzeho. Ushobora kuba uvuze gutekereza ko wahamagara wenda hari ufite ikibazo ushaka kubaza, hari amakuru ufite wenda gushaka ko watanga cyangwa se nyine izi bintu nk'ibyo ngibyo, wahamagara kuri nimero yanjye aha ngaha 2256 505
ariyo 226-505-1418. Mwakoze cyane. N'uyu musore aha ngaha ariwe Enoch kuri Pambasuka TV, nawe yagerageza gushyiraho nimero ye, irabigira ute mworohere gukomezamo hano kugasote bafatika ndetse n'ufite amakuru y'ibintu kuyagabanya bitewe n'uko hari aho uzaje basanga tugira ngo gukemura ikibazo naho kumva ikibazo tugikomeza. Nakoze urakoze cyane bwana Makajo kuriya Remax TV online. So inamba yanje wagerageza kumbonaho ni 226 687 226 600 8716. You can contact us or me on that number if you need any more information, as we are corresponding with each and everyone kugira ngo turebe ko twagerageza gufata aba bantu bacu umugongo kandi tunabakomeza. Uko Makajo anabivuze, izo nkuru zitagerageza gutanga amara kuri gura muryango turazikemeya. Izo nkuru zo kuvuga ngo nzi uwakoze bino, izo tuzitondeshe kubera ko twifuza kugira ngo umuryango ukomeze gukomera. No kubyo mpamvu rero tutabatindiye akaye turakomeza kubabwira nyabona muze dufatanyirize hamwe kubera ko umuririmbyi umwe yarebye aravuga ngo uyu munsi ni njewe, uriya ni uriya, na uriya munsi ni uriya wundi. So kubyo mpamvu rero muze dufatanyirize hamwe, tuyambane, dufatane mu mugongo. Ndetse abo muri Canada contactinga na Pastor John hano muri Kitchena, ukacontactinga ukareba Joseph muri Dayton, wareba chairman wa Kif in Diaspora Bwana Garashan, ntango sikareba Karinda, nuko inamba zose n'ama information yose turagerageza kuyapininga hariya kugira ngo dufate bano bantu mu mugongo, nibihuha n'inkuru zidafatika tuzamagana, ahubwo dufatanyiriza hamwe kugira ngo ibintu byose bigende neza. Murakoze cyane. Uyu yari Enoch Noel kuri Pambasuka TV na Makjo. Ikindi kigeretseho kubashaka guca ku rubuga rwa rwa GoFundMe, wareba page ya Andrew, promoter Andrew, aba munani muri California. Yes, ugiye kuri iyo page urahamusanga, ndetse ugiye no kuri Remax page ya Facebook naho urasanga iyo